mukunzi wacu mukunzi wa Hembura TV, reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze hano kuri Hembura TV. Mu bice bitandukanye muherereye mu by'igihugu cyacu, ushobora kuba uherereye mu bindi bihugu bya Afurika, ushobora kuba uherereye mu Burayi, muri Amerika, muri Australia, ndetse ushobora kuba uherereye mu bice bitandukanye, ntarondora ngo mbirangize muri kano kanya. Wumve ko tuguhaye ikaze kandi tukwifurije amahoro y'Imana. Njye urimo kwifuriza amahoro y'Imana ni Jeremie cyangwa se Jermaine haguma kubaho. Tubahaye ikaze mu kiganiro Baza Muganga hano kuri Hembura TV. Tugiye kuganira ku ndwara ya depression cyangwa se agahinda gakabije. Ushobora kuba ufite ibibazo byinshi bibaza ku gahinda gakabije. Ese gaterwa n'iki? Ibimenyetso bikaranga ni ibihe? Wakwirinda gute iyo ndwara y'agahinda gakabije? Hari byinshi ushobora kwibaza. Twabutumire muganga Ibrahim abana bakize kugira ngo abashe kutuganiriza kuri iyo ndwara, kugira ngo tubashe kuyirinda. Reka tukwibutse gukanda subscribe ndetse no kukazagera kugira ngo ibiganiro tubagezaho mujye muhitamo ibibona ako kanya. Imana iguhe umugisha ko banye natwe. Turaje tuganire na muganga Ibrahim atubwire byinshi kuri iyo ndwara naho mu kanya. Bakunzi bacu ba Hembura TV, turi kumwe na muganga Ibrahim. Muganga, tuguhaye ikaze. Murakoze kumpa ikaze. Hanyuma turagira ngo uyibwire abantu badukurikiye wenda batari bakumenya. Murakoze, mbanje gusuhuza abantu bakurikira Hembura TV mu biganiro byacu bya buri munsi. Nitwa Ibrahim Habanabakize, nkaba ndi umuforomo w'umwuga, nkaba ari njye ufatanya na Hembura TV kubagezaho ibiganiro by'ubuzima, aho tugana ku ndwara zitandukanye ziba zateganyijwe, ndetse tunareba ku makomenti yanyu tukareba ibyifuje kuganirwaho, akaba ari byo duha priority. Uyu munsi rero turi kumwe mu kiganiro Baza Muganga, aho turi buze kuganira birambuye ku ndwara ya depression cyangwa depression izwi nk'indwara y'agahinda gakabije ikunze kugaragara ku bantu benshi muri rusange. Indwara ya depression rero ni imwe mu ndwara zo mu mutwe zikomeye, zifata abantu benshi ndetse zinahitana n'ubuzima bwa benshi mu bazirwaye. Ikaba ari indwara iri muri groupe y'indwara zibasira amarangamutima, nkuko twigeze kubikomozaho mu kiganiro cya mbere tuvuga groupe z'indwara zo mu mutwe. Ni groupe rero yibasira, ni indwara yibasira amarangamutima ndetse igahindura imitekerereze n'imikorere y'uyirwaye. Iyi ndwara ifata abantu bo b'ingeri zose muri rusange, bana, abakuru, abagore, abagabo. Ni indwara ishobora kubafata. Ni indwara ikunze kugaragazwa n'ibimenyetso buri wese ashobora kureba akabyo observer, aho umuntu uyirwaye akunze kuba asa n'ubabaye. Mwitegereje ubona asa n'ubabaye, ndetse n'isura ye ukaba ubona ko rwose atishimye. Hari ibyo bakunze kwita depressed mood, aho usanga mu maso ye haba harimo agahinda ku buryo bugaragara. Ikunze kandi kurangwa n'ibindi bimenyetso nko kwigunga, kwiheza mu bandi. Usanga umuntu uyirwaye adakunze kugirana interaction n'abandi bantu, ndetse niyo umuganirira ukabona bitamushamaje. Rimwe na rimwe akaba yanakwihorera ukagira ntiyakumvishe, kandi mu by'ukuri arimo akumva. Ni indwara irangwa no gutakaza concentration no kutagira icyizere cy'ahazaza. Ni indwara ikunze kurangwa no kumva nta gaciro ufite, kumva hari ibintu byinshi wishinja bibi, mba ari nk'ikintu cyabaye ugasanga wowe ukishyizeho, wumva ko wabigizemo uruhare kandi mu by'ukuri ntarwo. Ni indwara ikunze kurangwa nanone n'imihindagurikire mu bijyanye n'imirire, aho umuntu uyirwaye ashobora kubura apeti cyangwa akagira apeti nyinshi. Ibyo nabyo ubwabyo biba bishobora kugira ingaruka biri butere ku buzima bw'umuntu.
ikunze kurangwa nanone n'imihindagurikire y'ibitotsi, aho umuntu ashobora kubura ibitotsi pe akaryama ntasinzire, cyangwa se akaba yagira n'ibitotsi byinshi. Ubusa naho rwose uri wenyine, usa naho ubuzima bwagushaririye kugeza ubwo ushobora kumva wahitamo kwiyahura aho gukomeza kubaho. Muri make umuntu uyirwaye nta cyizere afite, nta cyizere cyo kubaho, nta cyizere cy'uko ari cyo yageraho. Aba yumva abantu bose bamubona nk'udafite icyo amaze, ndetse nawe akishinja ko ntacyo amaze, nimba hari icyo atabashije kugeraho akumva yuko ari igisebo, akumva yuko ari inenge ateje sosiyete, ku buryo yumva agikemura yiyahuye. Abantu biyahura akenshi baba bafite depression, ndetse yanabarenze kugeza ubwo atagikeneye kwibona muri iyo sosiyete. Iyi ndwara rero nubwo ari indwara ikomeye, kubw'amahirwe ni indwara ivurwa igakira, aho buri wese wibonyeho ibimenyetso cyangwa se uwo babibonyeho, iyo bamushyikirije ubuvuzi abashobora kuvurwa agakira. Benshi bakunze kwibaza ngo ese iyi ndwara iterwa n'iki? Mu by'ukuri kimwe n'izindi ndwara zose, nta ndwara ibaho hatagize ikiyitera. Gishobora kutamenyekana ariko kiba gihari. Depression rero nk'indwara y'agahinda iterwa n'ibintu bitandukanye. Turaza kureba iby'ingenzi muri byo, ari biri biologique, bijyanye n'imikorere y'umubiri, bijyanye na n'imibereho rusange mu buzima tubamo bwa buri munsi. Aho usanga abahanga bavuga ko umuntu ubwonko bw'umuntu cyane cyane igice kigaruka mu gahanga, ni igice ubusanzwe gikontorora amarangamutima y'umuntu n'imitekerereze, ndetse imitekerereze ikaba ariyo ihereza imikorere. So iyo rero igice cy'ubwonko cyo mu gahanga kidakora neza cyangwa se gikora gake, abo bantu baba bashobora kurwara depression ku buryo bworoshye. Ntabwo twabasha kumenya ngo niki cyatumye gikora gake, ariko ubushakashatsi bwagaragaje ko iyo hari icyo kibazo umuntu aba ashobora kurwara depression. Depression kandi ni indwara igenda mu ruhererekane rw'imiryango, aho usanga umuntu uvuka ku babyeyi cyangwa abandi bafamiliye barwaye depression aba afite ibyago bigera kuri 70% byo kuba yarwara iyo ndwara. Murumva rero ni ikintu gikomeye, bishatse kuvuga ko umuryango iyo ndwara yagezemo abantu benshi baba bashobora kuyirwara. Ni indwara kandi ishobora kuza ari secondaire ku zindi ndwara. Ubushakashatsi bugaragaza ko abantu bafite uburwayi budakira, murabuzi uburwayi bwa diabete, uburwayi bwa ubwandu bwa virusi itera sida, imivuduko y'amaraso, amakanseri n'ibindi. Donc abantu bafite izo ndwara zidakira baba bafite ibyago byinshi byo kurwara depression no kumva bihebye, ndetse kugeza ubwo bakwifuza gupfa mbere mu kwirinda kugaragurwa n'izo ndwara. Abantu bafite uburibwe bukabije ndetse bw'igihe kinini nabo baba bashobora kurwara indwara ya depression. Ikindi gishobora gutera iyi ndwara havugwamo kuba umuntu yaba yaragize ihungabana akiri umwana. Mu mikurire y'umwana tukunda kubigaruka kenshi mu biganiro byacu, usanga umwana aba yisanzuye ushaka kumenya utunutu, ariko uburyo bamufata n'uburyo bamuha amahirwe yo kuexplore utwo tuntu biba bizagira ingaruka nini cyane ku buzima bwe yahazaba ari mukuru. Hari igihe rero umwana ashobora gukura atotezwa, akaba yakura ahohoterwa, abwirwa amagambo aciye intege cyangwa asesereza, agaragarizwa ko ntacyo amaze, nta kintu azavamo, ntacyo azimarira. Ibyo nabyo bikagenda bideprima umwana agakura atyo, yaza kugeza ubwo esheke azagera mu buzima izatuma yibuka bya bindi bamubwira ko ntacyo azigezaho
akavuga ati nubundi hacyo nageraho barabimbiye. So ibyo rero nabyo murumva ko ihungabana umwana ageze ari muto riramukurikirana no mu mikurire ye. Ntabwo ari byiza rero kujya tubwira abana bacu ngo ntacyo bamaze, ntacyo bazimarira cyangwa se bafite agaciro gato kumugereranya n'ibintu biciriritse, ntabwo ari byiza. Ishobora guterwa kandi abantu bagize ubundi burwayi bwo mu mutwe nabo baba bafite ibyago byinshi byo kugira depression. Niwitegereza uzasanga uburwayi bwo mu mutwe butuma umuntu ashobora gukora ibidakorwa. Ibyo bidakorwa rero ashobora gukira akibuka ko yabikoze cyangwa akabwirwa ko yabikoze akikanga nimba yaba ari we, ndetse agaterwa isoni no kujya yumva bavuga yuko yakoze ibyo bintu kandi akiriho. Ibyo bituma yumva yitakarije icyizere. Abantu bakunze kuba batifitiye icyizere mu buzima bw'ahazaza usanga bakunze kugaragaraho iyo ndwara ya depression. Buri wese wumvishe rero iyo ndwara, ubukare bwayo, ibintu biyitera, ashobora kwibaza ati se iyi ndwara yabivurwa igakira? Mbere y'uko umuntu ayirwara se yayirinda gute? Nibyo tugiye kurebera hamwe. Mu by'ukuri umuntu wese ugaragayeho iyi ndwara akabasha gushyikirizwa ubuvuzi, abashobora kuvurwa agakira. Gusa iyo utabashije kuvurwa nanone uba ushobora kugira izindi ngaruka ziri secondaire kuri iyo ndwara. Uburyo bwo kuyirinda nk'uko tukunze kubigarukaho, iyo umuntu yabashije kumenya igitera indwara abashobora kuyirinda bigakunda. Mu biyitera twabonyemo ko hari ibiza, hari ibibaho umuntu akiri mu bwana, hari ibiza umuntu ari mukuru, hari ibyo aba ashobora kuba we bwite yijyanyemo cyangwa se yajyanywemo na peer pressure. Ibyo byose rero bigenda uburyo bwo kwirinda. Ibintu biba ku mwana hanini abatabigizemo uruhare, ariko bitanga umukoro ku babyeyi ko bashobora kurinda abana babo kuzagira depression mu gihe kizaza. Ni byiza ko urera umwana umwapression, mubwira amagambo meza, mutoza kuzaba intwari, kuzaba umugabo, kuzagira icyo yigezaho, kurusha uko wamubwira ngo ntacyo uzigezaho kubera wenda agakosa gato, gutsindwa gutoya yabagize. Ababyeyi rero baba bashobora kugira urwo ruhare mu kurinda abana depression. Hari ibiterwa n'indwara zidakira. Depression iterwa n'indwara zidakira, umuntu wabashe kuzirinda nawe abashobora kuba yirinze depression mu bundi buryo. Imivuduko y'amaraso, diabete, uburyo bwo kuzirinda burashoboka. Ahari hari igihe tuzaganira kuri izo ndwara ubwazo, ariko nazo iyo uzirinze uba wirinze depression ishobora guterwa nazo. Umuntu wirinze kunywa ibiyobyabwenge aba yirinze depression mu buryo bure indirect, ya depression yari buzaterwe no kuba yarafashe ibiyobyabwenge. Ndetse muri rusange umuntu wabashije kwirinda uburwayi bwo mu mutwe aba yigabanyiriza ibyago byo kwandura depression. Hari ubuzima tubamo bwa buri munsi butwongerera ibyago byo kurwara depression, kuba tubana n'imiryango itatwizeye, kugira famiye itakwizeye cyangwa se ikakurojeta, kugira amaesheke mu buzima, kugira sosiyete, kugira famiye utiyumvamo, kugira ibintu byinshi bigustresa, akazi kenshi rimwe na rimwe katanajyanye n'umushahara, gukoreshwa ibintu utahisemo. Teka usanga turangiza kwiga tukirukankana impapuro dushaka akazi, yaguha akazi akagutegeka ibyo gukora, rimwe na rimwe hakabamo ibigusaba kwihata ngo uvumbure ubundi bumenyi utari waraboneye mu ishuri, ariko wajya kureba ugasanga mu kuwugeranya n'umushahara nabyo ntibihura, ugasanga ekipe mukorana nayo ntuyiyumvamo cyangwa nayo ntikwiyumvamo. Ibyo byose bikagenda bigustresa. Iyo rero wabashije kuromarika ku kintu kiri kukuganisha habi, ni byiza gukora ikijyanye n'amahitamo yawe, gukora ikintu ubona kigushimisha, gukora ikintu ubona akazaza keza,
guhugira ku bintu bifite intego aho kwihugiraho ngo ube watekereza ku byo wakoze kandi utashakaga biraruta iyo uhugiye ku bintu bifite intego biraruta bigufasha kwirinda iyo depression yari buze itewe nuko kwigunga wibaza ibyo urimo aho bizagera ni byiza kwihuza mu magroup joining a group activity nk'ama sport rusange burya abantu iyo bari muri sport usanga hari akanyamuneza kazamuka bakaganira bakisanzurana bakagirana ubucuti bakagira ubuzima bwiza ndetse bakaba banirinze depression muri rusange ama sport rusange ubutembere picnic gukora akazi mu magroup buriya abantu ba bakora mu home office ya wenyine mu gitondo kugera nimugoroba biba bishobora kukongerera ibyago kuba wigunze ntawe musharinga ikikunaniye ntawe ugisha inama ariko iyo mukorera hamwe ubusanga rwose bigabanya ibyago byo kwandura byo kurwarira ya depression nibyishi rero nibyishi hari bizagenda bivugwa bitewe na commentaire mwabajije ibibazo mwabajije nibindi icyo twagira inama abantu bakurikira Himbura TV abantu bakwiye kumenya ko ubwonko mutwe muri rusange n'urugingo rudufatiye runini n'urugingo mwikorezi w'ibikorwa byose by'umuntu ubona byishi rero ubona byishi bushyikwaho na byishi yaba ibyo turebesha amaso yaba ibyo twumvisha amatwi biduhumurira cyangwa ibitunukira by'amaboko yacu akora byose byose biragenda bikajya mu bwonko bukabibika muri ibyo byose bubika hari ibidushimisha n'ibitubangamira kandi ibyo bitubangamira biragenda bikabangamira ubwonko uko bigenda biba byishi niko bugenda bunanirwa buba bukeneye rero buba bukeneye koroherezwa kuruhurwa uburyo rero bwo kuruhura ubwonko ni nukuganira ugira abo muganira ugira bugisha inama ugira bubwira ibyo bikuremereye kabone niyo baba ntacyo bari bugusubize simple ukabivuga kugira ngo uyidesharije kandi ukaba wizeye neza ko ibyo umubwiye nta handi uri bubyumve nta handi biri bugere nimba umubwiye ikintu kuko cyakubabaje ni kibe gisa naho ari icyo wikuyeho ukagitaba ntabwo ukeneye ko cyongera kukuvuna ukundi nta nubwo ukeneye ko hazagira undi muntu wongera kuza akakikwibutsa so ni byiza ko umuntu agira umuntu baganira abaye ari umuprofesiyoneri byaba ari akarusho kuko bashobora kukugirira ibanga kurenza abandi ariko abaye atari we akaba ari inshuti yawe wizeye ku buryo ikintu cyakubabaje kimuganirira uruhuke ni mu gisharinge hanyuma n'icyagushimishe kandi mu sharinge gerageza gukereya ibyishimo muri wowe gerageza gukereya akazoza keza bizagufasha kwirinda depression niba kandi hari umuntu ubona ko afite ibimenyetso bya depression cyangwa se we bwite ukagira ibyo wibonaho ni byiza kwegera abaprofesiyoneri babishinzwe abaganga b'indwara zo mu mutwe aba psychologist barahari mu mavuriro atandukanye begere bagufashe begere muganire babwire ikikuremereye bagufashe jyana y'umuntu wawe tuzirikane ko ubuzima budafite ubuzima bwo mu mutwe utabaho ntabubaho iyo umuntu arwaye mu mutwe nta buzima bafite bityo rero duharanire ko twagira ubuzima bwiza twirinda depression kubagaragaye ibimenyetso cyangwa se abo tubibonyeho tubashyikirize aho babona izo serivisi kuko depression ni indwara ivurwa igakira ntikwiye kugira uwiherana rero kubera kubura amakuru ndabashimiye kuba mwadukurikiye ibindi tuzabibona muri comment nabyo tugende tubisubiza murakoze muganga turagushimiye ku kiganiro tugejejeho hari byinshi twibazaga kuri iyi ndwara
Ese watubwira nimero yawe kugira ngo abagushaka bagukenera ngo bagire inama bakubonaho? Murakoze. Abantu bashobora gukenera kuvugana nanjye, nimero yanjye ni 0786 5622 2272. Ibiriho buri gihe, wagira ikibazo yampamagara, wacyandika muri comment twakibona kandi twiteguye kubumva. Murakoze cyane. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Bakunzi bacu, bakunzi ba Hembura TV, reka tubashimire yuko mwabanye natwe mu kiganiro Baza Muganga hano kuri Hembura TV. Muganga Ibrahim, nawe Imana iguhe umugisha ku nama utugiriye zishobora kudufasha kugira ngo twirinde indwara ya depression. Reka tubibutse kandi gukanda subscribe no kukazogera kugira ngo ibiganiro tubagezaho mujye muhita bibona ako kanya. Ushobora gukanda like, niba ikiganiro wagikunze ushobora kugisangiza n'abandi, ukanda share. Imana ibahe umugisha. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Bye.